nitwa Ismael mwanafunzi. Iki kiganiro kitwa Waruziko. Ujye ubona ukuntu abantu boroye imbwa rimwe na rimwe baziha amategeko zikayubahiriza. Cyangwa uburyo inka ziba zizi neza ko zigomba kurisha ubwatsi mu mutuzo, ariko yarya imyumbati ikayirya mu buryo bugaragara ko ibizi neza ko irimo gukora amakosa. Abantu babonye Kasuku bazi uburyo zishobora kwigana amajwi y'abantu. Hari n'izishobora kwigana amwe mu magambo. Mu nkoranyamagambo nyinshi basobanura ubwenge nk'ubushobozi bwo kwiga, kumva no kugerageza ibintu bishya. Ubwenge kandi bunasobanurwa nk'ubushobozi bwo gukoresha ubumenyi bwawe ukaba ahantu runaka hagendewe ku miterere yaho hantu. Inyamaswa ko zibaho ndetse nyinshi zikibeshaho kandi izindi nyinshi cyane zikagira ibice by'umubiri bidatandukanye cyane n'ibyacu. Ubu bushobozi zirabufite. Inyamaswa ziratekereza. Zitekereza iki? Ni iki gitandukanye ubwonko bwacu n'ubw'inyamaswa? Muri iki kiganiro reka tuvuge ku bwenge bwa zimwe mu nyamaswa by'umwihariko ku bushobozi zimwe mu nyamaswa zifite bwo gukora ibintu imibiri yacu itashobora. Ni izihe nyamaswa zisa n'iziza ubwenge kurusha izindi? Ikaze. Ikintu gikomeye kidutandukanya n'inyamaswa ntabwo ari ukuba tuzi ubwenge bwo gushaka ibitubeshaho kandi neza gusa, ahubwo itandukaniro ry'ibanze rishingiye ku mibanire. Kuba tugira ibyago tukarira inyamaswa ntizibikore, kuba duhangayikishwa no kumenya niba abo dukunda bameze neza, no kuba dufashanya mu bundi buryo ni ingingo ikomeye ishyira itandukaniro hagati yacu n'izindi nyamaswa. Ntabwo inyamaswa ipfa kugira ubufasha iha ngenzi yayo igihe itari yo mu muryango wayo. Ishobora kubikora ubwo nuko ifite ubwenge buruta ubw'izindi. Reka tuvuge kuri zimwe muri zo. Imwe mu nyamaswa zizwiho kugira ubwenge bwinshi cyane cyane bushingiye ku kwibuka no gufata mu mutwe ni inzovu. Inzovu niyo nyamaswa y'inyamabere nini kurusha izindi zose ziba ku butaka. Inzovu zimaze ibihumbi by'imyaka zizerera ibice bitandukanye by'umukenke bya Afrika. Gusa uyu munsi kugira ngo inzovu zishobore kubaho mu buzima bwuzuyemo abantu bazihiga ngo bazikureho amahembe, ingufu n'ubunini bwazo ntabwo bukizihagije, ahubwo zikoresha ubushobozi bwazo bw'ubwonko n'ibyumviro byazo bikora neza inshuro nyinshi kurusha ibyacu. Ku nshuro ya mbere uyu munsi ubuhanga bw'ubushakashatsi bushobora kugaragaza imikorere y'ubwonko bw'inzovu n'izindi nyamaswa mu gihe cyo gufata ibyemezo cyangwa se mu gihe cyo gutekereza ku kintu runaka. Buri minota 15 mu isi haba hishwa inzovu imwe ngo ikurweho amahembe. Mu 2011 buri munsi hapfaga inzovu 45 zigakurwaho amahembe ajya gukorwamo imitako akanakoreshwa mu bikorwa by'imyemerere mu bihugu byo mu burasirazuba bw'isi. Jeffrey Gettleman, umunyamakuru wa New York Times, avuga ko amahembe y'inzovu uyu munsi ari hafi ku rwego rumwe na diyama yo muri Sierra Leone cyangwa se amabuye y'agaciro yo muri Congo mu guteza amakimbirane hagati y'ibihugu. Mu myaka 100 ishize amamiliyoni y'inzovu yabaga ku mugabane wa Afrika. Zagiye zicwa n'abahigi b'amahembe yazo ku buryo ubu ngubu hasigaye nke. Richard Moller ni umuyobozi w'umushinga ubungabunga imibereho y'inzovu muri parike ya Tsavo muri Kenya. Muri parike ya Tsavo hahozemo inzovu nkuru cyane yitwaga Satao. Satao inzovu nyinshi zayiciwe mu maso zishakaho amahembe. Kubera iyo mpamvu Satao yatangiye kugira imyitwarire igaragaza ubwenge bwinshi. Souvent quand on l'approche, il se détourne et cache ses défenses dans un buisson. Buri gihe abantu bayegereye ihitindukira igahisha amahembe yayo mu gihuru. Izi neza ko ifite ikintu abantu bashaka kuyambura. Irasa n'izi neza ko ifite ubutunzi kandi ko abantu biteguye kuyica kugira ngo babutware. Iyi ni imyitwarire isaba ibitekerezo biteye imbere. Kuba inzovu yarabonye abantu bica inzovu birahagije kubabona ikabahunga, ariko kumenya ko bayishakagaho amahembe ikaba ariyihisha ni uburyo bw'imitekerereze ubusanzwe bugirwa n'abantu. Hagati yacu n'inyamaswa harimo umupaka munini, ariko hakaba n'ihuriro ku ngingo zimwe na zimwe. Bob Jacobs ni umushakashatsi mu mikorere y'ubwonko bw'inzovu n'ubw'abantu. Yigisha muri kaminuza ya Colorado muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Cacher ses défenses en présence des hommes est le signe de son. Guhisha amahembe yayo igihe ibonye abantu nibyo bita la théorie de l'esprit, bivuze ko itekereza iby'umuntu ari gutekereza igahita ihindura imyitwarire yayo.
et modifie son comportement en conséquence. Ubushobozi bwo kwitwara gutya bushingiye ku ngingo imwe: kwimenya. Kwimenya ni ubushobozi bw'ikinyabuzima bwo kwishushanya mu mutwe wacyo ubwacyo kikabona ishusho gifite kidakoresheje amaso. Abashakashatsi bakoresha indorerwamo mu kumenya n'ibinyamaswa ifite ubwenge bwo gutekereza ku buryo yimenya. Inyamaswa yireba mu ndorerwamo ikamenya ko ariyo ibiri mu zizi ubwenge buteye imbere. Inyamaswa nke nizo zifite ubushobozi bwo kwireba mu ndorerwamo zikimenya. Ni inguge, inyoni zitwa pi, inyamaswa zo mu mazi zitwa dauphin n'abantu. Ku nyamaswa zifite amaso areba neza nk'ay'abantu, indorerwamo ni uburyo bwiza ku bashakashatsi bwo gupima ubushobozi bwazo bw'imitekerereze. Gusa inyamaswa zimwe nk'imbwa nta kindorerwamo izimarira, kuko icyumviro cyazo cyo kubona kiri hasi kurusha icyumviro cyo guhumurirwa. Amaso nicyo gice cy'umubiri kidafite agaciro kanini ku nzovu. Inzovu ntabwo zireba ibintu mu mabara yabyo, kuko amaso yazo ateye ahagana ku mpande, zishobora kureba ahantu hanini ariko resolution cyangwa gucya kw'amashusho kukaba kuri hasi cyane. Zireba ibintu nk'uko wafunga amaso yawe ukageza muri kimwe cya kabiri. Ibintu byose biba bisa n'ibirimo ibihu. Guhumurirwa kwazo ko kuri hejuru ishobora gukurikira inzira yanyuzwemo na ngenzi yayo mu minsi ibiri ishize, ikagenda yumva impumuro iyo ngenzi yayo yasize. Ishobora kumenya ahantu hari amazi mu birometero byinshi kubera impumuro y'igishanga. Kuri twe agace k'ubwonko gashinzwe impumuro kangana na ka kantu bikuru gutuza, coton tige. Agace k'ubwonko bw'imbwa kumva impumuro cyangwa se bulbe olfactif kangana n'igikumwe cy'umuntu mukuru karuta kacukure. Inzovu yifite agace gashinzwe impumuro kangana n'ikiganza cy'umuntu mukuru. Ni ubunini busobanuye inshingano zikomeye, ariko ubu bushobozi bwo guhumurirwa inzovu ifite ni akantu gato cyane ugereranije n'ubushobozi bwayo bwo kumva. Inzovu ishobora kumva ijwi ry'indi nzovu iri mu birometero 10. Ziba zirimo kugenda mu kivunge mu rusaku rw'imirindi yazo. Mu kanya gato ukabona zihagarariye icyarimwe zikabangura amatwi. Ziba zumvise ijwi ry'indi nzovu iri nko mu birometero 10. Wowe ntushobora kumenya ibyo ari byo. Usibye kugira amatwi mazima, inzovu iyo zirimo kugenda, umuyobozi wazo akaba ari inyuma azishoreye zose, hanyuma mu kanya gato agahagarara. Iz'imbere zose nazo zihita zihagarara kandi nta yihindukiye. Ni gute zimenya ibi byose? Hari abantu batekereza ko inzovu ifite icyumviro cya gatandatu, ariko siko bimeze. Iyi nzovu ivuze isohora ijwi ripima decibel 120. Decibel 120 ni nko kumva inkuba iri hafi aho ngaho. Ariko decibel 120 mu birometero 10 ntabwo umuntu yapfa kumva iryo jwi, keretse mu gihe ibikorwa byinshi byahagaze ari nko mu masaha 8 y'ijoro. Inzovu yumva amajwi binyuze mu mutingito ijwi ryohereza mu butaka. Buri gihe yuvuze ijwi ryawe rigatigisa igituza, umubiri wawe uratigita ku buryo ubutaka uhagazeho nabwo butigita ku rwego runaka. Aya majwi yageze mu butaka ni inzovu yumva mu buryo bworoshye. Ni ukuvuga amajwi menshi inzovu iyumva binyuze mu birenge byayo. Madame Kathleen O'Connell ni umwarimu muri kaminuza ya Stanford. Ni umushakashatsi mu myitwarire y'inzovu ndetse n'uburyo zitumanaho. Afite ikigo cy'ubushakashatsi muri Namibia. Yafasha kuma gakoreshwa muri sinema kohereza ibimenyetso by'amajwi, ariko ku kigero cyo hasi ku buryo kukavuza niyo abantu baba bacecetse batakumva. Yaragafashe agataba mu butaka hasi muri metero nyinshi, ariko mu nzira y'inzovu. Igihe zari zihegereye bakavugishije mu ijwi ry'igani ry'intare kari munsi y'ubutaka kure ku buryo iryo jwi ritakumvikana ku butaka. Barakavugije inzovu zari zirimo zigenda n'urusaku rw'imirindi yazo, ariko kakivuga zose zahise zihagararira icyarimwe, ntihagira n'imwe yongera kunyeganyega. Zose zihindukira zireba aho umutingito uvugiye, maze zose zihita zinava aho hantu. Uku kugira ibyumviro bikora neza ni nako gutuma inzovu zumva ihindagurika ry'ikirere. Zumva inkuba n'ibicu biremereye bishobora kuvamo imvura ku birometero 150. Iyo inzovu yumvise guhinduka kw'ikirere gushobora gutanga imvura, ako kanya ihita ihagarara ntinyeganyege, ikazamura ukuguru kumwe kw'imbere ikwerekeje aho yumvise inkuba cyangwa kwijima kw'ikirere. Ibyo kandi ni nako ibigenzi yumvise gutegita k'ubutaka gutewe n'imodoka cyangwa ikindi kintu cyategise ubutaka kigana aho iri.
niki kiba mu bwonko bw'inzovu gituma zikora ibi byose? Ubwonko bw'inzovu bukubye inshuro eshatu ubwacu mu bunini. Ubwonko iyo ari bunini, ubwo nuko buba bunafite akazi gakomeye ko gukora. Igice gisa na moteri y'ubwonko cyitwa cervelle kibahagana muri kano gatwe k'inyuma hafi y'irugu. Ku nzovu ni igice kinini cyane. Cervelle y'inzovu igize kimwe cya gatatu cy'ubwonko bwayo. Twebwe cervelle zacu ni kimwe cya kane cy'ubwonko bwacu. Iki gice cy'ubwonko nicyo gisesengura amakuru yose aturuka mu byumviro. Kumva ijwi, impumuro, gukoranaho. Byose bikorwa na cervelle. Cervelle ni nayo ishinzwe gushyira mu bikorwa kwinyeganyeza kose kw'inyama z'umubiri. Kuri twe cervelle niyo ituma dushobora gukoresha ibikoresho. Twebwe ubwonko bwacu bufite cervelle nini kubera ko dufite ibiganza, intoki, umunwa. Ifite akazi ko kugenzura ibi bice byose bihora binyeganyega. Iyo umuntu afite ikibazo muri iki gice cy'ubwonko, ajya gufata nk'ikintu akagihusha kandi ari ikintu kinini. Ahora asusumira. Impamvu dushobora kugenzura inyama 36 zigize ikiganza cyacu ku buryo ucuranga gitari ukajya ukora ku muryo utawuhusha, ni uko amakuru yose y'uburyo uri bukore ku murya aba arimo asesengurwa na cervelle. Nta muntu ufite ikibazo muri cervelle washobora kwinjiza urudodo mu rushinge. Abantu bafite cervelle nzima ni babandi bazi guceza cyane no kwiruka cyane cyangwa se gukora izindi siporo ngororamubiri. Inzovu ntabwo zigira ibiganza, ariko trompe cyangwa se uriya mutonzi wazo ugizwe n'inyama 40,000. Uriya mutonzi iwukoresha mu buryo bugenzuye kandi buhamye, nk'uko nawe ugenzura ikiganza cyawe ugafata ikintu ukagikomeza. Inzovu ikoresha uriya mutonzi ikaba yatora hasi urunyobwa cyangwa se akandi kabuto gato. Iwukoresha kandi mu kunywa amazi cyangwa se kwicucagiraho amazi ku mubiri. Inzovu ikoresha uriya mutonzi wayo igahirika igiti kinini cyane. Cervelle y'inzovu ni umuntu bibafasha kugenzura kwinyeganyeza kose kw'ibice by'umubiri. Ariko se noneho inzovu cyangwa se indi nyamaswa itekereza ite? Iyi nyamaswa iyo ariyo yose n'umuntu arimo yicaye cyangwa se igahagarara ahantu runaka igatekereza ku kintu kimwe, hamwe ubona umuntu ari kure mu bitekerezo. Biba birimo kubera muri cortex cerebrale. Ni igice cy'ubwonko giherereye ahagana mu ruhanga. Gisa n'igice cy'inyuma gitwikiriye ubwonko. Muri cortex niho havuka icyitwa ubwenge. Cortex niyo ituma ushyira mu gaciro, niyo hatuma utekereza ibishobora kuzaba, ndetse ni naho habikwa amakuru ushobora kuzibuka igihe runaka. Ni Christophe Koch, ni umushakashatsi mu kigo cyo muri Irlande gikora ubushakashatsi ku bwonko. Cortex y'inzovu ikubye iyacu inshuro ebyiri mu bunini, gusa ntabwo irimo utunyangingo tw'ubwonko twinshi nk'iyacu. Kimwe cya gatatu cya cortex y'inzovu nicyo kirimo neurone cyangwa se utunyangingo tw'ubwonko. Utunyangingo tw'ubwonko bw'inzovu dutandukanye cyane n'utwacu. Christophe Koch avuga ko akanyangingo k'ubwonko wakagereranya n'igiti. Uko igiti gifite amashami, ni nako neurone cyangwa se akanyangingo k'ubwonko kagira ibyitwa dendrite. Ni udushami duto duto tw'udutsi ariko udashobora kubona, dukwirakwira hose mu bwonko dufata amakuru yafashwe n'utundi tunyangingo. Utunyangingo tw'ubwonko bwacu ndetse n'utw'inguge tugira dendrite ngufi cyane, ariko tukagira udushami twinshi. Dendrite z'inzovu zo ziba ari nkeya ariko ari ndende cyane. Ubu burebure bwazo nibwo buzifasha gusesengura no kubika amakuru, atari ukubika amakuru gusa, ahubwo kubika amakuru igihe kinini. Nibyo, inzovu ifite ubushobozi bwo kwibuka bwenda kungana n'ubwacu, ndetse rimwe na rimwe ku ngingo zimwe na zimwe ifite ubushobozi bwo kwibuka buruta ubwacu. Inzovu uyisanze aho ziba ukayihemukira, ukigendera, ukazagaruka mu myaka 5, uko waba warahindutse kose niyo waba warashaje, irakwibuka ikihorera. Niba warumvise imvugo ngo gufata mu mutwe nk'inzovu, nicyo bisobanuye. Inzovu ivuye i Kigali ikagihuye ikaharya imbuto zihishije, irongera ikagaruka i Kigali. Umwaka utaha muri icyo gihe neza neza za mbuto zongeye guhisha, ifata inzira ikanyura muri ya nzira yanyuzemo igihuye, ikaboneza kuri cya giti neza neza yariho za mbuto, kandi ikagenda neza neza mu gihe zahishije. Guhisha kwazo ntabwo ibyibeshyaho kubera ubushobozi bwayo bwo kumva ihindagurika ry'ibihe. Hari izindi nyamaswa zifite ubwonko n'ubushobozi bw'imikorere y'imibiri bitandukanye cyane n'ubw'ibindi binyabuzima. Niba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarahisemo kagoma cyangwa se aigle nk'inyamaswa igomba kujya mu birango byazo, ni uko iyi nyoni igaragaza ubutware bw'ikirenga, pouvoir supreme et l'autorité.
kagoma ifite ijisho rireba kurusha ibinyabuzima byose. Abanya Espagne bareba umuntu ugira amakuru kurusha abandi bakavuga ko afite amaso nk'aya kagoma. Vista do Aguila. Muri Bibiliya mu gitabo cya Yobu ibice 39 umurongo wa 27. Naho haranditse hati: Mbese ni wowe utegeka kagoma gutumbagira mu kirere no kubaka icyare cyayo hejuru cyane kugira ngo iture ku rutare kandi rare kuryinyo ry'urutare n'ahantu hatagerwa? Aho niho ishakira ibyo kurya, amaso yayo akomeza kureba ibiri kure cyane. Aya maso yayo ntabwo wayabonye henshi. Kagoma ishobora kureba urukwavu ruri mu birometero 2 ikarubona neza n'umuvuduko rurimo kugenderaho. Ibi byanditse mu gitabo cy'uduhigo Guinness de Record ku nyamaswa. Igitabo Oiseaux de Grande Bretagne kivuga ko ubushobozi bwo kureba kagoma ibukomora ku bunini bw'amaso yayo. Ifite amaso ari ku gice kinini cy'umutwe wayo. Amaso ya kagoma afite utunyangingo dukuru urumuri tukaruhinduramo amashusho ari two bita photorecepteur zikubye inshuro 5 mu bwinshi izo twe dufite mu maso yacu. Ijisho rimwe rya kagoma riba ririmo photorecepteur cyangwa se utunyangingo dukurura amashusho tugera kuri 1,000,000 kuri buri milimetero kare imwe. Nibyo wabyumvise neza, 1,000,000 kuri buri milimetero kare imwe. Twebwe tugira photorecepteur 200,000 kuri buri milimetero kare imwe. Ubu bwinshi busobanura uburyo kagoma iturusha gufotora amashusho yoherereza ubwonko. Umutsukura amashusho mu jisho uyashyira ubwonko kuri kagoma ugizwe n'utundi dutsi duto duto dukubye utwacu inshuro 2 mu bwinshi. Mu kureba amabara, kagoma iraturusha cyane. Nk'aho ibi bidahagije, kagoma ni imwe mu nyoni zigira umuvuduko ntagereranywa mu kuguruka. Iguruka ku muvuduko w'ibirometero 320 ku isaha. Uyu muvuduko nuwo kagoma ishobora kumanukana icuramye ituruka mu kirere yerekeza ku butaka igiye gufata nk'urukwavu cyangwa se indi nyamaswa. Kubera ubu bushobozi bwo kureba no kwiruka buri ku rwego ntagereranywa, kagoma ishobora kuba iri mu kirere muri metero 500 ikareba hasi mu mazi muri metero 2 ikabona ifi nini ikamanuka ku muvuduko w'ibirometero 320 ku isaha igafata yafi ikayifata mu buryo bita akusur, ni ukuvuga mu buryo budahusha. Niyo nyoni irusha izindi kubaho igihe kirekire. Ishobora kubaho imyaka 70, ariko nayo kugira ngo ibigereho bisaba gufata ibyemezo bitashoborwa n'ibinyabuzima byinshi natwe turimo. Kagoma iyo ifite imyaka 40 y'amavuko, inzara zayo ziba zarihinnye cyane ku buryo ibitagishobora gufata umuhigo ngo iwukomeze. Ibishaje, umunwa wayo ubundi usanzwe usongoye cyane uba warihinnye cyane ku buryo nta kintu kinini byishobora kwimarira. Amababa yayo aba yararemereye cyane kubera gusaza no kuba manini. Biba bigoye kuguruka ku buryo uyibonye ubona ko iri mu minsi yayo ya nyuma. Aha ibifite amahitamo 2, gupfa cyangwa se gufata andi mahitamo y'ububabare bw'iminsi 150 bwo kwiyuburura. Aya mahitamo y'ububabare ni ukuguruka ikajya ahantu ku mpinga y'umusozi hari amabuye akomeye cyane kandi asa nayegeranye. Iyo ibonye ahantu hameze gutyo, ikubitana ingufu nyinshi umunwa wayo kuri ya mabuye ikabikora mu buryo bw'ububabare bukomeye, cyangwa se igafata umunwa wayo ikawucomeka hagati muri ya mabuye ikagerageza kuvuna kugeza ucitse ukayivaho. Iyo imaze kwikiza uwo munwa ushaje, itegereza ko hamera undi mushya izifashisha yikuraho za nzara nazo zishaje ndetse n'amababa, nabyo hakamera ibindi bishya. Iyo ishoboye gukora ibi byose iba yungutse indi myaka 30 yo kubaho. Ni igikorwa cyitwara nibura iminsi 150, amezi 5. Hari abantu batekereza ko mu nyamaswa zose zibaho ifi ariyo nyamaswa y'injiji. Mu myaka ya za 80 hari abashakashatsi bemeje ko ifi ifite ubushobozi bwo kwibuka ikintu mu gihe cy'amasegonda 3 yonyine. Nyuma yaho ikaba itakibuka ibyabaye. Amafi yakunze gutungwa gatoki ni twa tundi duto abantu borora mu mazu yabo mu aquarium cyangwa se poisson rouge. Abemeza ko ifi ari injiji babishingira ku kuba hari amafi menshi abona indobani mu mazi ikaza ikarya ku kintu bayishukishije kuri iyo ndobani, indobani ikayifata ku bw'amahirwe ikayicika. Iyo ibonye irokotse iyo ndobani yikoza hirya nk'amasegonda 3 igahindukira ikagaruka igahita yongera ikaruma kuri ya ndobani, indobani ikayifata. Benshi mu bemeje ko ifi yibagirwa vuba bavuga ko iyo imaze kurokoka indobani ihita yibagirwa ibyabaye ntigira amakenga na make. Bahera abana avuga ko nta fi n'imwe muzibaho izi ndobani cyari cyo.
kuko amafi yose niyo barimo kuroba kano kanya yamaze kwibagirwa uko indobanisa. Gusa nubwo hari abavuga ibi, mu 2011 hari abashakashatsi b'Abanyayisraeli batoje amafi yabaga ahantu mu cyuzi kujya aza gufata ibyo kurya ahagana ku nkombe yacyo, uburuko bavugije inzogera kandi buri gihe ku isaha imwe. Babikoze mu gihe cy'ukwezi bahita babihagarika. Nyuma y'iminsi 55 barongeye bavuza ya nzogera y'amafi ahita aza kureba ibyo kurya bigaragaza ko yibukaga iyo nzogera. Inkuru z'ubu bushakashatsi ushobora kuzisoma ku rubuga rwa internete kidiscience.cafe.org. Umuntu wese utagira impuhwe ubona ibintu bibabaza abandi ntagaragaze kubabara, kenshi tumwita inyamaswa. Ikitugira abantu ni ukubona abantu bababaye bikadukora ku mutima. Ukareba film ibabaje urabizi neza ko ibyo ari ibintu bakinnye, ariko ntibikubuze kurira. Nk'andi marangamutima yose, kwishyira mu mwanya w'undi muntu cyangwa se ikindi kinyabuzima nabyo bituruka ku bwonko. Mu kigo cyitwa Max Planck muri Luxembourg, abashakashatsi biga ingano yo kwifatanya kw'abantu mu kababaro mu gihe cy'ibyago cyangwa se cy'ibibazo runaka. Bakoresheje ibyitwa IRM, imagerie par résonance magnétique, cyangwa se uburyo bw'ikoranabuhanga bwo kureba ibikorerwa imbere mu mubiri w'umuntu, bareba ibikorerwa mu bwonko bw'umuntu urimo kumva inkuru y'akababaro. Bafata umuntu bakamushyira mu cyuma, ubundi bakamwereka amashusho y'umuntu urimo kubara inkuru y'akababaro yamubayeho. Bareba iby'ubwonko bw'uwo muntu bukora mu kumva iyo nkuru. Niba ibinyabuzima bishobora gusangira amarangamutima aturutse ku byabaye ku kindi kinyabuzima cyo mu bwoko bwabyo, nuko buri kinyabuzima cyose gifite ubwonko kiba gifite utunyangingo tw'ubwonko twitwa neurone miroir, utunyangingo tw'indorerwamo. Buri gihe iyo urebye umuntu mu isura, hari utunyangingo tubika amakuru y'ibintu uhuriyeho n'uwo muntu. Nitwo tunyangingo tw'ubwonko dufasha umuntu kwishyira mu mwanya w'undi muntu. Aha niho haturuka akababaro ugira iyo umuntu arenganijwe ubireba kandi wowe nta kibazo ufite. Aha ariko ni naho haturuka ishyari. Ishyari naryo ni ubundi buryo bwo kwishyira mu mwanya w'undi muntu. Umuntu yari yafata ibintu akabikuba ku menyo ye, ukajya wumva nawe amenyo yawe ari kukurya. Cyangwa se umuntu barimo kumukura iryinyo, ababireba nabo bakifata ahagana aho amenyo aherereye. Byose bikorwa na neurone miroir. Kubera icyo tutunyangingo tw'amarangamutima yo kwifatanya n'abandi twaba ku muntu gusa, kandi umuntu nawe ari nyamabere. Dr. Philippe Kinske ni umuhanga mu mikorere y'ubwonko bw'ibinyabuzima. Ubushakashatsi bwakorewe ku binyabuzima byinshi bwagaragaje ko ibice bimwe na bimwe by'ubwonko bwabyo ari bimwe, ariko by'umwihariko ku duce tw'ubwonko dushinzwe amarangamutima. Ibi byatumye dutekereza ko utu duce dufite imikorere imeze kimwe ku bantu no ku nyamaswa, by'umwihariko imbwa. Nibyo, imbwa ishobora gutandukanya isura y'umuntu ubabaye n'iy'uwishimye. Budapest muri Hongria, muri kaminuza Holland Etvos, abashakashatsi bagerageje kumenya uburyo bw'imikorere y'amarangamutima mu bwonko bw'imbwa. Mu byuma byabo bitegereje ubwonko bw'imbwa irimo gutekereza, bari bagamije kureba itandukaniro n'ihuriro riri hagati y'ubwonko bw'umuntu n'ubw'imbwa. Imbwa imwe barayifashe bayishyira mu byuma bituma bareba mu bwonko bwayo, maze bayumvisha amajwi avuga gutya. Ni utuhe duce tw'ubwonko bw'imbwa dukora iyo irimo kumva amajwi y'izindi mbwa? Imikorere y'ubwonko bw'imbwa igenda ihinduka bitewe n'amajwi yumvise. Mu gihe kirekire, abahanga mu mitekerereze batekereje ko inyamaswa zigendera ku maguru abiri arizo zonyine zifite uduce tw'ubwonko dushinzwe kumva amajwi ya ngenzi zazo. Mu bwonko bw'umuntu hari icyitwa cortex auditif. Aha niho hari zone ishinzwe kumva mu buryo bwihuse ijwi ry'umuntu. Mu ijoro cyangwa se ku manywa, iyo wumvise amajwi y'imbwa zirimo kurwana, ushobora guhita wikomereza akazi kawe nta kibazo. Ariko umuntu wese wumvise umuntu ataka ahita abwira abandi ati muceceke twumve. Cortex auditif. Iyi zone imbwa irayifite. Ikindi imbwa zigira ni ubushobozi bwo kureba. Kubirebana no gucya kw'amashusho turayirusha, kuko yo ibona ibintu byose mu bururu n'umuhondo gusa. Mu maso y'imbwa nta cyatsi n'umutuku bibamo. Imbwa zose zibona neza ibintu biri hafi gusa. Kuri zo muri metero eshanu ikintu kizamo ibihu. Gusa imbwa zifite ubushobozi bwinshi bwo kubona ukunyeganyega kw'ibintu. Ishobora kumenya umuvuduko w'urukwavu rurimo kwiruka ruri mu kilometero kimwe. Uri mu kilometero kimwe ugakora ikimenyetso cyo kwihamagara, irakibona neza cyane. Mu birebana n'umuvuduko wo kwinyeganyeza kw'amashusho, imbwa iraturusha cyane. Ireba amashusho 50 mu isegonda,
mu gihe twebwe tureba amashusho 16 yonyine mu isegonda. Kureba amashusho menshi mu isegonda bisobanuye ko amaso yawe aba afite ubushobozi bwo kureba ibintu byinshi biba mu kanya gato. Abantu bakora ibya maji byabagora kubikora ngo imbwa ntibivumbure. Iyo imbwa irimo kukwirukankana ibibona neza uburyo uzamura ikirenge gahoro gahoro ukagisubiza hasi ukongera gutyo gutyo. Imbwa kwiyereka televiziyo ibibona uburyo ari amafoto agiye yegeranije imwe ku yindi bigakora muvuma cyangwa se urukurikirane rw'ibikorwa. Ni ukuvuga kugira ngo imbwa ibone filime yawe nk'uko nawe uyibona byasaba kuyihutisha kumwe nta kintu na kimwe ubona usibye amashusho arimo yiruka. Yo noneho ibibona neza uburyo abantu barimo batera intambwe bagenda mu buryo busanzwe. Ku mbwa ibintu byinshi biri ku isi biromboka. Mu birebana no guhumurirwa, amazuru y'imbwa ahumurirwa mu buryo bwa stereo. Buri mwenge w'izuru ry'imbwa uhumurirwa ukwawo ku buryo ku mbwa biroroshye kumenya aho impumuro iturutse. Imbwa ifite ubushobozi bwo gutandukanya ubwoko bw'impumuro inshuro miliyoni 100 kuturusha. Niba ushobora kwinjira mu cyumba gito ukumva harahumura parfum runaka, ubwo imbwa yo yakumva iyo mpumuro ibaye iri muri stade inafunze imbwa iri inyuma igahita inatandukanya buri kimwe cyose kigize iyo parfum. Usibye ubu bushobozi bwose, imbwa ishobora no guhumurirwa cyangwa se kunukirwa n'ibintu bisa n'ibitabaho. Imbwa ifite urwungano rwitwa vomero nasal rutuma ishobora kurira umuturirwa yagera hejuru ikabasha kumva impumuro zose z'imisemburo yose yasohowe n'inyamaswa n'abantu bose bari muri ako gace. Ishobora kumenya niba hafi aho ngaho hari izindi mbwa cyangwa se izindi nyamaswa z'inshuti cyangwa abanzi bayo. Abapima ubushobozi bwo gutekereza no gufata ibyemezo ku nyamaswa hari nyinshi bemeza ko zifite ubwenge ubusanzwe zitatekerezwaho. Izi nyamaswa zishyirwamo igikona. Mu nyoni zose igikona gishyirwa ku mwanya wa mbere mu kugira ubwonko bufata mu mutwe. Mu birebana n'ubwenge, inyamaswa ubundi zizwiho kumenya ubwenge nka dauphin cyangwa se inguge zose nta somo na rimwe zifite ryo kwigisha igikona. Hari abashakashatsi benshi babonye ibikona bikoresha amashami y'igiti mu gukora ibikorwa bimwe na bimwe. Hari abantu babonye igikona kipfushije kugira ngo abantu ntibakiteho kibe ibyo kurya. Iyo igikona kigomba guhisha ibyo kurya, hakaba hari ikindi kikireba. Kiza ubwenge bwo gushyira ibyo kurya aho ikindi kireba, ariko mu kanya kikaza kubyimura. Umushakashatsi mu myitwarire y'inyamaswa Alex Tyler wigisha muri kaminuza ya Auckland muri Australia avuga ko igikona gikuru kiba gifite ubwenge nk'ubw'umwana w'umuntu w'imyaka iri hagati y'ibiri n'itanu. Indi nyamaswa ishyirwa mu ziza ubwenge ni imbeba. Umunyabugenge w'Umudage Albert Einstein, imwe mu mvugo ze zamenyekanye cyane ku isi ni uko iyo imbeba iza kuba ipima ibiro 20 abantu baba batakiri ku isi. Ni imwe mu nyamaswa zizi gukwepa imitego yose abantu bayitega. Inyamaswa igira agasuzuguro kenshi itemera gutegwa mu buryo bworoshye. Ahari abantu hose haba hari imbeba. Muri buri tsinda ry'imbeba buri gihe haba harimo imwe muri zo y'inkorerabushake ishinzwe kurya bwa mbere kuri buri byo kurya zitazi. Iyo havutse ikibazo izisigaye zihita zijya kuburira izindi. Mu malaboratoire amagerageza ku bwenge bw'inyamaswa menshi ageragerezwa ku mbeba. Imbeba ifite ubushobozi bwo gufata mu mutwe inzira yanyuzemo yinjira muri labyrinthe cyangwa se inzira irimo utuyira twinshi tw'amayobera. Imbeba kandi ifite ubushobozi bukomeye bwo guhumurirwa. Uyu munsi abantu bazifashisha mu kumenya hari ibisasu bitabye mu butaka. Hari agace k'igitabo Vivre sa paix intérieure cya Baba Hari Das kavuga ko ingingo imwe itandukanya umuntu n'izindi nyamaswa ari ukwimenya, la conscience de soi-même. Baba abantu cyangwa se inyamaswa bose bararya, bakumva ubukonje n'ubushyuhe, bakagira inzara. Gusa iyi inyamaswa ifite inzara ntabwo imenya ko ibyo bintu irimo kumva ari inzara cyangwa se umunaniro. Mu gihe umuntu we abimenya akavuga ati mfite inzara, umuntu afite ubushobozi bwo gufata umutima nama we akawiyerekezaho awusanishije n'ibirimo kumubaho ako kanya. Nicyo gituma agira inzara, akamenya ko ari inzara, akanamenya icyayiteye ndetse n'icyayimukiza. Gufata umutima nama wawe ukawiyerekezaho nibyo bituma umuntu amenya ko ari mwiza cyangwa se ari mubi. Mu gihe nta ntare cyangwa se impyisi ishobora kumenya ko ari nziza cyangwa se ko ari mbi. Niyo mpamvu inyamaswa zitagira amarangamutima yo gukundana igihe bitarimo amaraso cyangwa indi sano y'umuryango. Iyi niyo mpamvu iyo bashaka kumenya ingano y'ubwenge bw'inyamaswa bakoresha indorerwamo. Naha dusoreje ikiganiro wari uziko cyo kuri uyu munsi. Nitwa Ismail Mwanafunzi, ndabashimiye.